Indabyo ze! None Turumva twishimye. Zari match zirimo imibare myinshi, ntabwo navuga ko byari ibintu byoroshye, ariko hamwe n'abakinnyi, hamwe na support y'abafana, turashima Imana ko bigeze kuri uyu munota résultat zihagaze gutya. Nta kintu, twebwe gusa icyo twavuze, twari tubizi ko ari ikipe nayo iri mu mibare ijya kumera nk'iyacu. Iyo mvuze gutyo, yari ikeneye atatu kubera pressure y'Amagaju. Natwe twavugaga ngo turamutse dutakaje adversaire bikagenda gutya, urumva twese twari dukeneye win win. So ikintu twabwiye abakinnyi ni ugukora ibishoboka byose muri mi-temps ya mbere, tukaba twatsinda igitego kimwe cyangwa bibiri, bikaduha sécurité yo kuza gukina dutuje. Ntitwabonye bibiri, twabashije kubona icyo kimwe. Noneho muri mi-temps ya kabiri tugerageza gukina ducungira ku ma contre attaque, ariko igihe bitakunze tukaba twaguma hagati, tugabasha kugumana umupira kugira ngo tutawutakaza, tukaba babasha kutugombora. Urebye niyo mibare twari dufite. Navuga ko naje nubakira ku byo bari bagiye bari basize, ariko ni byiza nabyo, nta wabyanga kuri carrière. Ndabishimira Imana. Ikintu cyamfashije ni abakinnyi b'abanyamwuga nahasanze, hamwe n'ubuyobozi bwita ku bakinnyi, buri kimwe tukakibonera igihe. Ariko ahanini ni abakinnyi bumva, bari professional, ubwira bakakumva. Twagerageje kubana muri urwo rugendo rwose, mbabwira ko byose bigishoboka, nta gucika intege. Twebwe icyo dufite gukora ari ukora match yacu kuri match, haba bigoye tugomba gushyiramo imbaraga zose mpaka dutsinze match kuri match, ntitwite ku bya adversaire mpaka imikino yacu irangije. Barabyumvishije, dushyira hamwe turakora, niyo résultat ngito. Ibyo ni iby'ubuyobozi nk'uko nabivuze na mbere, njye ni umukozi wa ekipe, aho banjyana hose nakora, nta kibazo kirimo. Ndabashimira muri iyi mikino ibiri uburyo batubaye hafi, basaba ko no ku mukino dusigaje wa nyuma nabwo bazaza ari benshi, tukabaha ibyishimo. Mamadou!